Yes, reka ngushimire, nkwifurize ibihe byiza cyane, nkwifurize umunsi mwiza, gutangira icyumweru neza cyane kuri wowe wabashije gukora subscribe kuri ino channel ya YouTube, channel ikugezaho amakuru menshi atandukanye agenda avugwa mu bice bitandukanye, ya Ivan Diaz 250. Nk'ibisanzwe rero ziba aba ari amakuru atandukanye agenda avugwa mu bice bitandukanye nyine, tukagera tuyagutegura ndetse tukanayakugezaho hano kuri uyu muyoboro wizewe w'amakuru n'ubundi aba agenda akugereraho igihe. Uyu munsi rero tugiye kugaruka kuri iyi nkuru y'uwo bita Bushali cyangwa se Bushido, uyu mugabo wamenyekanye cyane muri rap nyarwanda cyangwa se muri uyu muziki nyarwanda, ariko aririmba injyana ya hip hop navango, ariko muri ka gace ka Kenya Trap. Abantu benshi bagiye bamumenya cyane, abantu benshi bamukunze mu ndirimbo nyinshi zitandukanye. Aherutse no gushyira hanze album yise Ibihe Birindwi, ngira ngo abantu benshi barayizi, album iriho Magnum, album iriho Bruce Melody n'abandi bahanzi batandukanye n'ubundi bagiye bakorana. Amakuru rero ari kutugeraho muri kano kanya nuko uyu mugabo iyi weekend imusize ku kirwa. Amakuru ari kuvuga yuko Bushali Bushido yamaze kuba agezwa Iwawa, nk'uko ari kugenda n'ubundi abisobanura aya makuru, nyuma yo kumara hafi icyumweru cyose acumbikiwe muri transit center ya Igikondo, hari ahazwi nko kwa Kabuga, bareba ese biragenda bite. Ngira ngo munanabyibuka yuko last year uyu musore n'ubundi yigeze gufatanwa ibiyobyabwenge birimo urumogi ndetse n'ibata. Abantu benshi barabyibuka, mu mpera z'umwaka wa 2019 baramufunga ndetse bagiye kumukatira, birangira n'ubundi bamurekuye, ariko bamutegeka ko azajya yitaba n'ubundi buri wa gatanu. Uyu musore rero byaje kurangira n'ubundi yongeye gufatanwa ngo ibiyobyabwenge birimo urumogi, nk'uko nahoze mbona amakuru ari kugenda bitangaza. Amakuru yizewe ari kutugeraho muri kano kanya arahamya yuko uyu musore, nyuma yo gukubita hafi icyumweru cyose yibereye hariya kwa Kabuga rwose, icyumweru kinarenga, ngo yagize atya rwose bakahita bamujyana hariya kwa hariya nyine Iwawa muri no weekend. Ngo byaje kurangira wo bita Bushali Bushido ajyanwe Iwawa. Impamvu nyamukuru nibyo tugiye kugenda turebera hamwe n'ubundi, tumenye ese bimeze bite, ese uyu musore ni ukubera iki bahisemo kumujyana Iwawa nyuma, kuki batugiye kumujyana mu rukiko, cyangwa se ngo birangire n'ubundi abantu benshi bakomeje kugenda babyibaza kuki batagiye kumukatira ngo wenda bamukatire imyaka runaka, cyangwa se ngo bigende gutya. Niyo mpamvu bahise banzura kubita uyu musore bamujyana Iwawa. Aya makuru rero niyo ugiye guhita usobanukirwa, ugiye guhita umenya, ukamenya uko byifashe. Nkuko rero nari maze kugenda mbikubwira, nari maze kubwira yuko amakuru yizera tugerayo nuko yemeza yuko uyu muhanzi Hagenimana Jean Paul uzwi ku kazina ka Bushali yari amaze iminsi nyine acumbikiwe hariya mu kigo kinyurwamo by'igihe gito cya Transit Center n'ubundi cyari Gikondo hariya kwa Kabuga, yaba n'ubundi yamaze kujyanwa Iwawa, ngo bitewe n'uko nyine no gukoresha ibiyobyabwenge. Ngira ngo ariko ari muri Transit Center byaravuzwe yuko ngo ashobora kuba yari ari kumwe na Slum Drip, bivugwa yuko ari kumwe n'abandi bantu batandukanye, ngo nyuma yo kubafatira hariya i Nyamirambo, bari mu rugo rumwe rero rwa hariya rw'umushuti mugenzi wabo, bari kumwe ngo urumogi, birangira n'ubundi ngo babafashe, ariko kubera yuko ngo nta biyobyabwenge babasanganye, biriya by'amafuke n'ibiki n'ibiki, byaje kurangira rero bahisemo kubajyana hariya muri Transit Center kugira ngo babashe kubacumbikira igihe kigera ku cyumweru cyose. Nyamara kubacumbikira igihe kigera ku cyumweru cyose n'ubundi, barebe uburyo baza kuba babyanzura. Impamvu nyamukuru Bushali yaje kuba ajyanwa Iwawa nuko mu kumufata ngo nta evidence cyangwa se nta biriya by'ibimenyetso byo ngo bafatane ngo urumogi, ngo bigende gutya, ngo barumusangane, ngo ntabwo bari yararufite, ahubwo ngo nuko ngo uyu musore uyu Bushali nyine ngo yari amaze kurunywa, ngo bamupimye n'ubundi basanga uyu mugabo ararufite. Amakuru rero kandi ngo yizewe nuko mu minsi yashize muri weekend nuko yavugaga yuko ngo igihe.com yari yahamirijwe n'umwe mu barinda nyine muri kiriya kigo, bashinzwe kurinda kiriya kigo, yavuze yuko uyu muhanzi n'ubundi agiye kumara icyumweru n'ubundi hacumbikiwe. Urumva yuko yari amakuru nyine yizewe. Ku mbuga nkoranyambaga rero nabango ku munsi wo ku gatandatu ku mugoroba byatangiye kuhwiswa yuko ngo Bushali ashobora kuba yajyanywe Iwawa, ariko ayo makuru niyo umenye yuko ubu Bushido azagaruka igihe cy'umwaka n'ubundi kirangirwa, no kuvuga mu mpera z'umwaka wa 2021 cyangwa se mu ntangiriro z'umwaka wa 2022, ngo nibwo Bushali ashobora kuzagarurwa nyuma yo gukubita umwaka wose ari kugororerwa hariya Iwawa, yiga n'uturimo dutandukanye n'ubundi tw'umwuga. Nakwibutsa yuko uwo bita Neg DJ General avuye ejo bundi, uwo bita Fireman avuye ejo bundi, uwo bita Young Tone avuye ejo bundi, bose kuri case imwe y'ibiyobyabwenge, nayo niyo baziraga n'ubundi muri rusange, nk'uko nahoze mbona bigenda binatangazwa n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ngira ngo yaba Neg G, yaba Fireman, yaba n'abandi benshi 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 batandukanye. Bagiye bajya kugororerwa hariya Iwawa, byagiye birangira n'ubundi bavuyeyo, bakongera bagasubira mu buzima busanzwe. Gusa nabango uyu Bushali, uyu musore wari uri mu bihe bye byiza, wari uri mu bafite indirimbo ziri guhitinga ndetse zinakunzwe n'abatari bake muri iyi minsi, magingo aya ngaya ari kubarizwa Iwawa, nk'uko amakuru yizewe, amakuru ari kutugeraho, amakuru ari kubyemeza yuko nyine Bushali Bushido, cyangwa se Hagenimana Jean Paul, n'ubundi wamamaye kuri akazina ka Bushali, yamaze kuba agezwa Iwawa, nk'uko nyine ubona biri kugenda byemezwa rwose. Uyu mugabo amaze kuba yambutswa kugira ngo abashe kujya kurugororerwa hariya Iwawa kubera gukoresha ibiyobyabwenge, nk'uko byamaze kuba bigenda n'ubundi byemezwa n'abantu bagiye batandukanye. Icyo gihe byaravuzwe yuko ngo Bushali mu minsi yashize yafatanywe n'uwo bita Stram Drip, afatanwa n'uwo bita Noxbeat ndetse n'abandi batandukanye, n'ubundi ngo bari gukoresha ibiyobyabwenge. Ariko Noxbeat we yaje kuba anyomoza ayo makuru, avuga yuko ngo atigeze atabwa muri yombi, ahubwo ngo ahari ameze neza. Uyu musore rero Bushali Bushido, magingo aya ngaya yamaze kuba agezwa Iwawa, cyangwa se yamaze kuba ajyanwa Iwawa, nk'uko amakuru ari kutugeraho, amakuru yizewe n'ubundi muri rusange ari kubyemeza, avuga yuko uyu musore nabango wari mu bakunzwe cyane muri iyi minsi yamaze kuba ajyanwa Iwawa kubera ikibazo cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Abantu benshi batandukanye bavuze bati: "Nyaboneka rwose, ibi ni isanganya ribaye, ariko nagenda agororwe, azongera agaruke n'ubundi akomereze aho yari ageze," kubera yuko ngo ibiyobyabwenge ntabwo ari ikintu cyiza. Gusa uramutse uvuze yuko n'umwe mu basore bari bahagaze neza cyane muri ino game, n'umwe mu basore bari gutanga ibyishimo ku Banyarwanda benshi batandukanye, ariko still gukoresha ibiyobyabwenge ntabwo ari ikintu cyiza cyane n'ubundi muri rusange. Nagende rero abashe kujya kugororwa, nibiba ngombwa n'ubundi barebe ibindi bintu bimukuriye, abashe kujya kugarurwa n'ubundi muri rusange mu murongo muzima. Ubu rero Bushali turi kuvugana amaze hafi amasaha 24 cyangwa se arenga nka 70, nka 48 yibereye hariya ku kirwa, yibereye Iwawa. Ngahe nguko rero, icyo ngusaba ni gukora subscribe, share na comment ku nkuru zacu tugutegurira umunsi ku wundi, kugira ngo ujye ubasha kubona n'izindi nkuru zitandukanye ziri update ziba zigera zikugeraho 5 kuri 5. Naho ubundi iyi ni yacu, ni ya YouTube, Ivan Diaz 250. Ibihe byiza kuri mwese, Imana ibarinde.